Uyu ni Rugamba Cyprien umwe mu bakorera mu isoko rya Zinia mu karere ka Kicukiro murenge wa Kicukiro aharimo gutabaza nyuma yo guturwa mu gihombo n'umwe mu bagize komite y'isoko nyuma yuko amuri yasaga miliyoni ebyiri kugira ngo abone seta yo gukoreraho yatangira ngo kuhakorera agatungurwa nuko ngo baje bakamuzingisha kangushye ibyo avuga ko byaje kumutura mu gihombo dore ko amaze igihe gisaga ibyumweru bibiri atemerewe kuba yafungura ngo acuruze ndetse bimwe mu byo acuruza bikaba byaratangiye no kwangirika naje guhura n'akarengane nakorewe n'ubuyobozi bw'isoko n'ubuyobozi bw'umurenge bafatanyije n'umukiri ukorera hano mu isoko yitwa Mbirinde Manuel uba muri komite y'isoko Jenaye twaje kugirana imikorere tugirana n'amasezerano ambwira yuko afite imari ya miliyoni ebyiri n'ibihumbi 860 afite n'iseta ambwira ko babimukopse ambwira yuko tugiye gukorana n'imara kubyishyura yuko nzakomeza nyiseta hanyuma imari zabisigayemo jenaye tukazakomeza kuyifatanya cyo giye cyarageze amafaranga narayamuverisha uko twabivuganye namuhaga 13,500 ku kwezi Umwaka urangiye nari maze kumwishyura nari ngeze mu gihe cyo kwikura ariko imari ye yari yarashizemo ari hasigaye mu tuntu duke yatwe dufite agaciro k'ibihumbi 60 nayo nayamuhaye kashi tuvugana yuko nyine ngiye kwikorera ngira inama yo kuguriza banke nagiye muri banke hanyuma nza kumva nyuma yuko iseta yo ngiye akayigurisha miliyoni ebyiri ambwira ko ngomba kuva ku iseta ye ndamubwira ni se ndava ku iseta yawe gute kandi ngiye nawe twarumvikanye yuko iseta ari yanjye ko namaze no kukwishyura ambwira ko nta masezerano mfitanye nawe yuko ngomba kuva ku iseta ye amaza priyave nuko nta masezerano ye twe twaragiranye nari mfite yari yarayabitse yari yarayanyine naje kwemera gukodesha nawe kugira ngo ndebe ko namara kabiri hano ariko ndindire kujya mu buyobozi ngo bundenganure ariko nta bimenyetso nari mfite naje kumwemera ko ku kwezi nzajya mu 40,000 agakuramo 10,000 byo kunsorera naye amuhaya y'ukwezi kumwe kwezi kumwe kurangiye yanyandikira priyave ndangije mbwira ubuyobozi bw'isoko ndabwegera mbuhereza ikibazo cyanjye bansaba amasezerano nyufitanye nawe ndayabura Naje kwegera Kibonke mubwira yuko ngiye priyave ndi buyemere ariko akamereza amasezerano nagiranye nawe kugira ningenda atazavuga ko hari imari mufite cy'amafaranga icyo gihe yaje kubyemera bama priyave ariko nge nashakaga ngo amereze amasezerano ne naragiranye nawe nza gukorera hano aya masezerano amaze kuyama namare nari mfite n'ubuyobozi bw'isoko bwari buhari ananyandikira yuko nta gicuruzwa cyangwa imari ye mufitiye icyo mufite kari umunzani w'ibihumbi 10 ayo masezerano yose ndayafite hanyuma kubera ko aba muri komite y'isoko bakomeje kuzajya bakora inuze amatsinda banjyana mu biro nababwira ni mwazaje kuri tele mukabaza abaturage uko ikibazo kimeze amafaranga nishyuye abaturage bahari imari irimo hano nayisizemo abaturage bahari nkorera muri risoko rya zina ni rya leta na mpamvu yo kugera mu nkorera akarengane ikintu yishingikiriza hano yarambwiye ngo ngiye ngazanyumvisha mfite message kuri WhatsApp yarambwiye ngo ngiye azanyumvisha ngo tuzangana ngarebe ngo ubutwari bwanje naramubwane nago nahangana nawe kubera ko ntago nganya ubushobozi nawe genda saba yuko nka leta y'ubumwe leta yacu y'u Rwanda kuko bafashe isoko rya Zinia bakavuga ngo buri mucuruzi wese ubashe gusorera ikibanza kiri mu isoko agomba kugikoreraho akakiva hari uko yabuze umusoro Njewe mfite imisoro yahangaha kuri iseta urambirinde Manuel nta musoro wahangaha agira ni njye uhasorera ngendagira mu ndenganure mumbwirira ubuyobozi bwamfungiye bureke nkore niba hari n'icyaha mfite niba hari n'ikosa nakoze njye bankurikirana mu mategeko ariko njye bakareka nkakora ibicuruzwa byanjye biri kwangirika bamfungiye kuwa kane w'icyashize hari nimugoroba hano bamamagaye bambwira ko bamfungiye sinari impari naje kureba buke bwaho nsanga ari ingufure eshatu ntazo ne nasizeho nta rupopuro bamaye rumbwira ko bumfungiye bambwiye ko ari umuyobozi w'isoko wafunze ari kumwe n'ushinzwe umutekano na mukuru umudugudu w'isangano akorera hano muri iri soko nibo bamfungiye nawe ni umuyobozi wa jano kumfungira ni ikibazo abakorera muri iri soko bavuga ko giteye isoni n'agahinda ngo kuko ubuyobozi bw'isoko bwakagombye kurenganura uyu muturage ngo ariko kuba ruswa yarimirije imbere muri iri soko ndetse n'ubuyobozi bukabirebera nicyo cyatumye Rugamba arenganwa muri ubu buryo nko kuva ku wa mbere ajya ku murenge
yaragiye bamubwira ngo ikibazo cye barimo barakigaho kugeza iki gihe ntacyo ndabona baje gukora nubwo mbere mbonye akarengane nk'aka sinari nazi ko hano mu Rwanda bikihari ku buryo umuntu agera ku rwego rw'uko bamufungira gutyo seta bakamubuza gukora komite y'isoko ije kumukingira adahari ibyo rero twabigizeho ikibazo twibaza ukuntu baje gukingira umuntu adahari batamuhamagaye bamubwira ngo twagukingiye tubona ko hari ikintu kibyishinye icyo rero natwe bitewe n'ukuntu tubara umwa umugabo adakora afite urugo hahira kandi komite y'isoko ihari n'abandi bahari babona akarengane ke ibyo natwe nk'abantu bakora mu isoko biratubabaza tukavuga tuti nimba bimubayeho natwe ejo bizatubaho dukeneye rero ko bamurenganura agakora akishyurira imisoro ya leta kuko nitwigeze tubona iyo komite yamufungiye igaruka hangange izimubaze ngo bimeze bita bimeze bita bimeze ukuru tutamenya natwe ubwo nk'abanyamakuru nk'abayobozi namwe murumva impamvu iyo mpamvu rero ijya hagaraga icyo dukeneye ni uko barenganura rugamba Sipiriyani agakora ibisigaye bakazabikurikirana nyuma akora yishyura n'imisoro ya banki n'amafaranga ya banki n'imisoro ya leta ikijyanye n'ubuyobozi bwo muri iri soko icyo turenga ni uko bataje gufunga nyiri ikibanza hari ngo abaze ngo mufungiye kubera iki kandi amaze kwerekana amasezerano y'ikibanza yasezeranye n'uwo kibombe ibyo rero nibyo tutazi ikintu kibyihishe inyuma icyo nicyo dukeneye kumenya icyo ari cyo niba bamurenganya nanjye bandenganya ariko barenganura umuntu tubibone ariko nyuma yaho twagiye kubona tubonanye ntago tuzi ibyo ari byo tubona twari twatashye mu gitondo tuje dusanga iseta bayifunze ubuyobozi bwayifunze nuko umuhombya kuko igihe cyose amaze nk'ubu ibishyimbo yaranguye nk'icyatanu ibishyimbo bigeze ku cyabiri kuri iki kibazo twavuganye n'uyu mucuruzi uri muri komite y'isoko uzwi ku izina rya Kibonke mu ijwi ryuza agasuzuguro kenshi n'ubwishongozi yavuze ko ngo ibi ntacyo byamufasha mu kwiteza imbere mu bucuruzi akora ngo ikindi kandi uyu mucuruzi abaye avuga ko ari kurengana ngo azajye kurega mu nzego yumva zibyamufasha abaturage bahumvishe yewe nta bindi bintu mbona narenza kuko ibintu biri mu bibanza biri mu buyobozi rekurame we nta kindi kintu wakuvuga na kimwe nakongeraho rwose ubwo nawe ngiye kudeviya kandi ibintu by'abayobozi bari kubyigaho ibi byatumye tuvugana n'umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Kicukiro binatungwa agatoki ko hari icyo yahawe mu rwego rwo kurenganya uyu mucuruzi mu ijwi rye adusubiza mu magambo ye agira ati naye namubwiye rero ko ahubwo atanyuzwe reka tuzahuza abaturage ubwo abaturage ni abacuruzi bagenzi bacuruza mu isoko rya Ziniya hanyuma noneho tumugire inama turebe niba n'uwo mugenzi we yenda ashobora kwemera akavuga ati reka abafatanya mufashe icyo kibanza akomeze gikodeshe hakwibazwa nimba uyu mucuruzi ashobora kuzafungurirwa nyuma y'ibyumweru bibiri amaze afungiwe kandi imisoro ibarwa bakavuga ko azakemurirwa ikibazo cye mu nteko y'abunzi nabyo bikakuyobera mu gihe imisoro y'ikikomeje kubarwa ibyo avuga ko ari akarengane arimo gukorerwa iki kibazo twifuje kuvugana n'ubuyobozi bw'akarere ka Kicukiro ntitwabasha kubabona ku murongo wa telefone bisobanuye neza ko iyi nkuru tukiyikurikirana kugira ngo tumenye icyo ubuyobozi bugiye gufasha uyu muturage ngabe yabasha kurenganurwa ni inkuru ya Remi Ngabonziza mu ijwi rya Ndahiro Valens Papi ku bwa BTN TV mu mujyi wa Kigali ni mu karere ka Kicukiro mu murenge wa Gahanga nibwo hizizwaga ku nshuro ya kabiri umunsi ngaruka mwaka w'amahoro umwe mu bagize uruhare kugira ngo uyu munsi ushobore kuba washyirwaho ari we Ngarambe Francois agira icyo avuga kuri uyu munsi ndetse n'uwamwiciye muri jenoside yakorewe abatutsi 1994 nawe akagira icyo asaba ku bagifite umutima wo kwinangira bakomeje kwanga gusaba imbabazi cyarantangaje kubera ko numvise ngo cyashingiye ku ntambwe twateye jyewe na Bucyana numva birandenze ariko kubera ko nagize amahoro mu mutima wanjye nkaba nifuriza abantu bose amahoro nkaba nifuriza umurage w'amahoro ku bana banjye n'abuzukuru n'abandi bazaza mbese u Rwanda rukaba koko igihugu cy'amahoro
byaba byiza kuko uko umunsi ubaho kugira ngo abantu bazirikane bafate bisuzume barebe niba bafite amahoro niba hari kibabuza amahoro mu mateka bagize barebe intambwe batera kugira ngo bayagereho kandi bishingiye no ku buhamya bwa benshi abantu narashimye iki gikorwa cyane kubera ko uretse n'ibijyanye n'amateka ya genocide yakorewe abatutsi bareba no mu bundi buzima busanzwe ingo kugira ngo abashakanye babane mu mahoro n'ibindi bikorwa bishobora kuzana amahoro mu baturage bakabimenyesha abandi kugira ngo abantu bagire navuga urugero bagenderaho noneho mu murage wabo nakiriye numva bampaye urukundo rw'abantu babisha bagize uruhare mu kubica noneho abansaba navuga mu mutima wanjye nari mfite nka nk'uburyo dushyikirana kuko bambera abavandimwe noneho rero nakira abo bantu mbere na mbere mu mutima wanjye nk'abavandimwe noneho mara imyaka myinshi nshakisha abo bavandimwe noneho kubera ko nari nzi nyine aho bapfiriye ikarembure nkaganira n'abo bantu baho baza kungeza ku bantu bamwe na bamwe bafunzwe kubera genocide ariko nsanga abo nashakaga batari muri abo noneho baza kundangira umwe mu bari baremeye icyaha bucyana noneho bucyana rero ndamushakisha bambwira ko atuye Gahanga njya mu butegetsi rero mu buyobozi bw'umurenge wa Gahanga aba aribo bamfasha guhura na bucyana rero twarahuye nsanga nawe ari umuntu wakiranutse navuga nawe ubwe kubera ko yari yarasabye imbabazi imbere y'abantu ariko atarahura n'umuntu waba ufitanye isano n'abari baraguye ikarembure noneho tubanza kuganira mubwira amateka yanjye mubwira intambwe nateye mu gukira ibikomere no mu kwifungurira imbabazi noneho nawe arambwira amateka ye noneho ndetse anasaba imbabazi asanga rero nariteguye navuga ko imbabazi nari mfite zari zimeze nk'impano iri muri ambalaje ifunze icyo nari ntegereje kugera gusa uwo nzigezaho zari ziteguye rero nicyo navuga nkaba narishimiye ubufatanye bw'ubuyobozi bwa Gahanga cyane cyane umuyobozi ushinzwe imiyoborere myiza mu murenge Etienne yaradufashije cyane nahise mubwiza ukuri uko nari narabyireze ngakenera uburyo nabona umuntu baba ino abantu hari mabi ariko mahere ndimubwiriye apfukamye musaba imbabazi arazimye azimereye twese tuhavandimwe bavuga ati kugeza ubu nubu navutse ndikinige ariko ku gitondo mbonye umuvandimwe kuko ababyeyi banjye babisabye ubaye imbabazi kandi ubaye n'umuvandimwe aho tumenyaniye ntihari ibiryacu turi umwe mbese wa mugari turavandimwe ariko ikintu cya mbere uko basaba imbabazi bakajya muri umuryango nyarwanda ntibakomeze kwiheza kuko baracyafite akantu ku mutima ko gutinya gusaba imbabazi kandi umuntu asaba imbabazi akazihabwa umutima uradohoka bicara bafite ipfunwe ariko ikintu cya mbere nuko basaba imbabazi. Umuyobozi w'aka karere ka Kicukiro wari umushyitsi mukuru muri iki gikorwa ariwe Mutsinzi Antoine nawe agira ubutumwa agenera bamwe mu baturage bitabiriye uyu muhango. Ni umunsi twibukaho cyane cyane muri uyu murenge wa Gahanga twibukaho ibikorwa bitandukanye ibikorwa byatangijwe n'urugendo rukomeye urugendo rw'aho biciwe muri jenoside yakorewe abatutsi bahaye imbabazi uwagize uruhare mu kwica umuryango wabo kugira ngo wabonye bari abasaza ni ikimenyetso gikomeye cyane byatumye n'inama njyanama umunsi wufata nk'umunsi uzahora wibuka ngarukamwaka niyo mpamvu turi hano ari naho hakozwe ibikorwa bitandukanye kugira ngo uyu munsi utazibagirana kandi mwabonye ko urwo rugendo rwakomeje aho mwabonye ko n'abandi bakoze jenoside bakomeje kugenda bagira ubutwari bwo gusaba imbabazi ni urugendo rero tubona ko ari urugendo rutuganisha ku bumwe nyabwo kuko ubumwe bw'abanyarwanda nk'uko umwana yabivuze mu muvugo we
yavuze urugendo rw'amahoro n'urwa buri wese, waba uri umukire waba uri umukene, twese dufite uruhare mu kugira ngo buri wese agire amahoro. Nicyo nasaba abaturage batuye Kicukiro. Ni mu gihe kuri iyi nshuro ya kabiri wo kwizihiza umunsi w'amahoro, hagiye hakorwa bimwe mu bikorwa bigiye bitandukanye birimo kubakira abaturage amazi ndetse n'ibiti byagiye biterwa bigaragaza amahoro arambye, ndetse bakaba baragiye banasura bamwe mu bagize uruhare muri Jenoside yakorewe Abatutsi 1994 bafungiye muri gereza ya Nyarugenge Mageragere. Remi Ngabonziza, BTN TV mu murenge wa Gahanga.